Nimba brochette zo kwa Ndimbati ari Ndimbati, ubwo ifi hano nayo yitwa gakire cyangwa yitwa ingakire? Ingakire. Ariko Ndimba, Weho. ziriya Ndimbati, Urashaka? Ubu njyewe ntabwo wazimpa nkajya nzokereza abantu hano? Naziguha cyane. None se naziguha cyane? Ni ukuri ndashaka kujya Copi, Copi, ndakwemera cyane. Ndashaka kujya nziha abantu hano. We ni ukugira nka umukozi wawe mu gikoni nkamwigisha, nta bindi. Kandi mba numva nshaka kugira ngo nyine ahantu hose zihagere. Namuzana akajya yokereza abantu Indimbati, ko zarandyoheye cyane. Indimbati, Fabrice, urazibuka? Icyo ari cyo kintu kizajya gituma njya kwa Ndimbati. Harya wigeze urya ikibyihishe inyuma? Aha. Ibyo inyuma byo ni igiki zorora? Ikibyihishe inyuma sha. Ha. Cyahuruje amahanga. Ubundi wanjye haba ikibyihishe inyuma, hakaba Indimbati, hakaba nyirabayazana, hakaba umwihariko, hakaba garukurebe, hakaba n'Indimbati. Nk'ibi byose abantu bakunda iki cyane? Oya, buri wese icyo akunze. Ariko hari umushuti wanjye wo mu diaspora waje mu Rwanda, ebana ahita aza arambwira ati: "Nta handi hantu ngomba kujya, kuko nabonye we na Fabrice mwasuye Ndimbati, mbonye ukuntu bimeze, ngomba guhita nanjye njya kwa Ndimbati." Ntiyakubwiye icyo yahakunze? Icyo nzi cyo ni uko mwamuhaye serivisi nziza, kuko ni naho yabaga. Yabaga iwanjye. Ariko uyu mutwe wo. None se uri kurya umutwe? Ngahakira, rya Fabrice umutwe. n'ubundi ntabwo ari umutwe. Ndawurya. Ntabwo uyu mutwe w'intuza niwo utuma abantu ngo bamenye ubwenge. Umutwe w'ifi niwo waba harimo ubwenge. Nabuze ko ntazajya kurya amafi, ariko iyi ngiyi ni igitangaza. Wari urayavanyweho n'iki? Wari urayavanyweho? Gusa hano turya iwabo. Byagenze bite? Amafi cyangwa isambaza? Byose hamwe nyine. Cyajya baza mu rugo. Kuko numvaga ariko byose ari bimwe. Sasa cyageze muze mu rugo. Kandi inkuru ya Gasogi y'urugendo rw'Nyamasheke nzayivuga, kandi Gaso ndayivuga nutamfata umunwa. Kaso. Ariko nuko tutabisize kuri kamera, ubwo duheruka muri graduation ya Fabrice, Fabrice yaduhaye cyane isambaza ku gitondo. Noneho Mba twari twigendeye nijoro, twari dufite imodoka twigendera nijoro, twagezeyo bukeye. Nanjye mba narahaje sha, nuko nawe mfite Yego, akandi niba kazi. rero twari kuzana Fabrice, bihita bihurirana n'ibindi bintu. Urumva ari ikintu cyabaye, ni uburyo tukigira mama wa Fabrice yahise yikoza ku mazi, aravuga ati: Yewe. Icyo ni ikirayi. Merci. Aravuga ati: "Reka mbazanire ikintu Nanjye bita nzabyibuha. isambaza." Isambaza rero yaduhaye. Harya dore imbogo muraturanye, Fabri? Urabanye? Dore imboga ari ikibogora. Abantu nabonye bari kubyita blague, ariko ari mu Ngo bitaro. yararwaye. Bari bari kuvuga ngo ni prank. Dore imboga ari mu bitaro, ameze nabi mwa bantu mwe. Ariko kuki yagiye kurwarira ikibogo? Si iwabo. Bano bari abaganga ngo basanzwe bamukurikirana do. None indwara ye yarijwe, indwara ye irazwi. Igifu. Njyewe nubwo namenye ndi kigali, nakujya kumusura nkamugemurira. Akira n'akabushake. Umunsi turi kumwe mu minsi 5 naba mbyibushye. Uzaza njye nkugaburira, sibyo? Kuko nahaje. Utahazi, Fabrice azahakuza. Gasiga uzamukira Norvege. Ntimujya, ntambwiye ko mujya Ujye umara kuzamuka Norvege ukigera ku mazu.